Naha dutangira igice cyacu cya kabiri kuba kuri iki gice cya mbere hano mwarahabonye barakwereka dutangire mu rugo dutangiranye na wa mugabo n'ubundi ari kubwira umukozi we ategera hino nkubaze mbazi ko nagira akantu nkubaza barakwereka umukozi yaje bwangu yihuta atangira kumuvugisha nawe ati nta kibazo we wambwira icyo ushaka nkakigukorera barakwereka atangiye kubwira ati nsukira kuri ji aho ngaho umereze nkwereke ibintu nikorera barakwereka wa mugabo yakomeje kumubwira ati n'ubundi yakaba yari hariya uri kumwitaho ati kuki watinze kuba wagira ikintu muhereza ati kandi ubona hakeye yatangiye kumusukira kuri yaji aramubwira ati mwakire boss wanjye atakira nta kibazo mugende mu mwiteho nta kibazo mwe mumumera turabona ko ndi mu mirimo wa mugabo yakiriye ikirahure ubona ko nababaye cyane narakaye arangije ahita aza muri ubwo buryo atsamuka gutyo yitonze barakwereka araje yifata gutyo wa mukozi aho aramukurikirana arangije icyaha cyo kunywa yaragifashe arangije asuka mu burozi mwakabyaramwe yahise afata uburozi ahita abusuka muri cyaha cyo kunywa wibuke neza ko umukozi yamurebaga yaje amukurikiye bwangu yihuta aravuga ati mana yanjye mbega umugabo mubi ati mbega umubosi w'umugome mana yanjye nyagasani yakomeje kumukurikirana umudamu we disera aho ku ruhande yicaye atuje umugabo aza yishimye cyane ananezera amubwira ati seri wanjye kirangwereza akaji ubashe kuba wanywa yo umudamu disi yarahagurutse yitonze wibuke neza ko icyagiye kumuhereza mana yanjye niyaje yasutse mu bwaburozi barakwereka umudamu yakomeje kuguma ngo muri ubwo buryo akomeza kwifata gutyo umugabo nakomeza kumubwira ati gerageza kunywa nta kibazo ati kandi nta kintu uraza kuba n'unywa iyo ji uraza kumererwa neza barakwereka umugabo niko yakomeje kumubwira umudamu yaranatwite disi kandi inda yari inkuru ari hafi kwibaruka mana nyagasani ese ibi turaza kubisobanura gute cyangwa turaza kwibara gute barakwereka yakomeje kuguma aho ngaho akomeza kuguma gutyo muri ubwo buryo aramubwira muri ako kamanya agiye kunywa witegereze neza wa mukozi yaraje ahita mwambura cya kirahure ahita agikubita hasi wibuke neza ko uyu mukozi yari yabibonye ko uyu mugabo ashaka kuroga no mudamu we umugabo yatangiye gusakuza cyane aravuga ati ubitewe n'iki wagicucuwe kubera icyo ukoze ibi ngibi kubera icyo ufashe ino ji ukayimena nari nyimuhaye ngo ayinywe uraza kubigenza gute araje aramubwira ati boss ntabwo byari bikwiye kuyimuha ati numvaga nayikoze itameze neza ati ariko mu by'ukuri nta kundi kuntu nabonaga ndi bubigenze iyi ji yari kuyinywa ikamugiraho ikibazo ati kubera ko uburyo nayiteguyemo ntabwo bwari bunoze barakwereka disi yatangiye gutoragura bya birahure umudamu agiye kumufasha aramubwira ati wowe yabyihorere sheri ati byihorere ntabwo wajya kwivuna nabitore wenyine yakomeje gutoragura bya birahure wibuke neza ko ntabwo bibabashije kumenya ko yaragiye kumuroga ariko ubizi wenyine ni uyu mukobwa ubasha kuba yabakorera imirimo arangije yafashe wa mudamu we afata inzira aramujyana umukozi byose yari yamaze kubibona yari yamaze kubireba avuga ko nta cyiza nta keza barakwereka mu gihe batweretse wari aho ngaho bahise atangira kumutembereza arangije avuye guhaha uyu mukozi araza asanga umugabo arimo arafata ikinini arimo aragisekura yitonze mana nyagasani ese iki kinini ni iki cyangwa kiri bwoko ki arangije aragifata aragisya yitonze arangije afata agafu kacyo akaminjira mu byo kurya mana nyagasani mbega umugabo umukozi yakomeje kuguma ku ruhande ikigaragara cyo nuko uyu nguyu umukozi ari uzafasha uriya mudamu kumera neza arangije afata akagiye cyo kurya arangije aminjiraho hejuru aravuga ati n'ubundi ati nawe narabuze uko nzaguhitana reka nze mbikwereke mbigukore n'umuntu utazabigira akamenyero barakwereka umukozi yakomeje gusenga aravuga ati mana yanjye kuko uyu mugabo no kubera ari gushaka gukora ibintu bitameze neza kubera icyo umugabo ari gushaka guhemuka bigeze ahangaha yo barakwereka disi yamaze gukora ibyo akora amara gufata cya kinini ikigaragara cyo kino kinini nacyo ni ikinini gishobora kuba cyakwica yo mana nyagasani arangije afashe inzira aragenda akomeza kwitenda yihuta cyane ngo agende ajye kumuha bya biryo biri mu burozi barakwereka umukozi yahise yinjira bwangu akimara kwinjira aravuga ati reka mukurikirane ndebe mbanze nitegereze neza iki kinini agiye kumuha arangije araza asanga ni ikinini gihita kimuhitana mana nyagasani arangije akomeza kuguma aho ngaho aravuga ati ndabigenza gute ati biriya byo ndabikemura gute mwakabyaramwe ati ko nigenje barakwereka umukozi yakomeje kuza gake gake muri ubwo buryo akomeza kuza yihuta avuga ati mana yanjye nasanga kimuhaye kigahita kimuhitana barakwereka umugabo yaraje aza yitonze arangije satira umudamu we aravuga ati sheri akira ryamaze kuva kugutegurira amafunguro ati ntugire ikibazo kandi biraza kukumerera neza yo barakwereka yafashe cya kiyiko atangira gufata amafunguro ngo atsamire muri ako kamanya umukobwa yahise ahagera bwangu ahita amubwira ati have udakora ikosa ryo kubasha kuba warya arangije yaje ataka cyane yitatse avuga ati genda arwaye ntabwo merewe neza ati kubera iki njyewe mwamutamaye icyo kurya mukaba mwagihaye uriya kandi nanjye numva ameze nabi ati kubera iki ngiye mutamfashije ngo munyumve nanjye mu icyo kurya barakwereka yakomeje kujijisha yari yamaze kubibona ko uyu mugabo ashaka kurogura uriya mwana w'umukobwa ashaka kurogura mudamu we arangije akomeza kwijijisha akomeza kubereka ko atabibonye ariko
mudamu we yaragiye kurya n'ubundi, ariko umukobwa akomeza guca amarenga akamwereka akamubwira ati n'ubundi utabasha kurya ibyo biryo. Barakwereka umukobwa akomeje kuguma aho ngaho, umugabo akomeza kumureba yitonze, arangije agiye kongera gutamira, umukobwa akomeza gutaka cyane aravuga ati "Jye mwamaye ubumfasha, mwamfashije." Ariko ikigaragara cyo ni uko uriya mwana w'umukobwa ariko ubasha kuba yaca amasiri, ari guca amarenga kugira ngo uriya mukobwa abashe kuba yabibona, ariko biracyagoranye cyane. Barakwereka akomeje kuguma aho ngaho muri ubwo buryo, akomeza kubabwira ati "Ndarwaye nimumfashe." Ariko mu by'ukuri ntabwo bari bamwitayeho. Umugabo yakomeje kubwira umudamu we ati "Ratirire nta kibazo." Barakwereka yatangiye kuzamura ibyo kurya, agiye kongera gutamira, wa mukobwa yahise akurayo urupapuro yarwanditse, amara amwereka amubwira ati "Ugiye kurya uburozi, muri ibyo biryo harimo uburozi." Ati "Ntukore ikosa utabasha kuba warya uburozi." Ako ka mwanya kubera ibyo yaramaze kubona, amaze kubimubwira, cya kiko yahise agitura hasi ndetse na bya byo kurya. Arangije umugabo ahita areba muri ubwo buryo, aravuga ati "Mana nyagasani, ati kubera iki byagenda gutyo?" Arangije aramubwira ati "Ni iki kikubujije kurya?" Ati "Uriya mukozi wenyine niwe ukubujije kurya?" Ati "Cyangwa wibuke neza ko uyu mudamu yaramaze kubona ko biriya biryo byari birimo uburozi." Ese mu by'ukuri urupapuro wa mukobwa yarwanditse ryari? Mana nyagasani, witegereze neza utaza kugira akantu ucikwa. Barakwereka akomeje kumubwira ati "Ihangane nta kundi, reka nze ndaza kugutegurira ibindi, witegereze neza." Barakwereka umukobwa yahise agaruka yihuta bwangu, arababwira ati "N'ubundi nta kibazo, njye meze neza, ahubwo nta kundi njye nari mbona ndi bubigenze." Ati "Kandi ndanabakunda cyane, ese ntabwo muba mukeneye ko tunakina cyangwa twishime?" Arangije umugabo yahise yifata ku munwa, yifata mu maso, ati "Wa mukozi urimo uranyicira imipango." Umukobwa akomeza kubashetsa no kubashimisha, ariko umukobwa yari yamaze kumenya ukuri. Arangije umugabo yahise ahaguruka n'umujinya mwinshi cyane, arangije afata inzira aragenda. Mana nyagasani, uyu mugabo agiye hehe? Yahise agenda n'umujinya yihuta cyane. Akimara kwihuta, umudamu nawe yahise aza cyane bwangu. Wa mukobwa yahise aza kwegera wa mudamu, aramubwira ati "Jye nabibonye ko ari imipango, yashakaga kuguhitana." Ati "Biriya biryo uza kubirya byari guhita ibyawe birangira, ariko kuba utabiriye ni amahirwe, ni ukuri kuba utabashe kurya biriya biryo ni amahirwe akomeye cyane." Ati "Wari kubigenderamo kandi byari kukuviramo ibibazo, wari guhita witaba Imana ugahita upfa." Mana nyagasani, barakwereka umugabo yatangiye kugenda, asa n'aho ari kugenda, arangije ahita abibona ku ruhande, abona ko bari kuganira, ari kumubwira uburyo yari agiye kumurogamo, ariko mu by'ukuri uyu mukobwa ntabwo yari yabashije kubyemera no kubyumva. Barakwereka witegereze neza, yakomeje kubona ari kumucira amarenga, ari no kumucira amasiri, aravuga ati "Mana nyagasani, ibi byo ndaza kubigenza gute?" Arangije akomeza kumubwira ati "Uriya mugabo umwitondere kandi umugendere gake, arashaka kuguhitana." Ikigaragara cyo nuko ibyo bari bari kuvuga umugabo n'ubundi yari yamaze kubyumva, ariko uruhande ari gushaka uburyo abumviriza ngo arebe. Arangije umudamu nawe yarahagurutse aragenda. Akimara kugenda, ndagira ngo witegereze neza utaza kugira akantu ucikwa. Arangije barakwereka muri ako ka mwanya umukozi yakomeje kuguma aho ngaho, ariko mu kigaragara cyo nuko umugabo yari yamaze kumubona, numva n'ibyo yari arimo avuga. Arangije witegereze neza, umugabo akomeza kuvuga ati "Nawe ndaje manze nkwikize kugira ngo nzabashe kuba nakurikirana ibyanjye biciye mu mucyo kandi bigenze neza." Barakwereka umugabo yakomeje kuguma muri ubwo buryo. Barakwereka bwarakeye, umugabo babatwereka mu gitondo arimo agenda, ntabwo twari tuzi ngo uyu mugabo agiye hehe. Yafashe akagofero ke yitonze, arangije ikigaragara cyo nuko ari imipango arimo gupanga. Arangije n'akavura kari kari kugwa, aravuga ati "N'ubundi reka nze ngende nta kintu bintwaye." Arangije yambaye ingofero ye, arangije hari mu gitondo cya kare afata inzira aragenda. Akimara kugenda, witegereze neza uyu mugabo se ngo agiye hehe? Yagiye hano mu ishyamba. Arangije ikigaragara cyo nuko yari agiye gucunga wa mukobwa w'umukozi umukorera. Arangije yari se yitakisha, arivunikisha, arataka cyane avuga ati "Samu, ndashaka ubufasha." Arivunikisha akaguru. Arangije wa mukozi yari amaze kuhanyura, aravuga ati "Patro, ubaye iki? Reka nze ndebe ko hari ikintu ubaye, nze ngufashe." Arangije akomeje gutaka cyane, witegereze neza utaza kugira akantu ucikwa. Yakomeje gutaka cyane, akomeza kumubwira ati "Mbabarira umfashe, unkandire kano kaguru, ndimo ndababara." Mana nyagasani, ku ruhande hari igiti cyari kirambitse aho ngaho. Mana yanjye, mbega umugabo w'umugome, yatangiye gukabakaba yitonze, afata rwa rugiga rw'uruti rwari aho ngaho. Mana nyagasani, arangije araruzamura neza mu gihe wa mukobwa arimo amwitaho, ari kumufasha. Mana yanjye, yahise arumutimbura mu mutwe, ararumukubitsa. Arangije disi, mbega umugabo mubi, ni imipango yari yapanze. Ikigaragara cyo iyi ni imitwe yari yapanze. Arangije arihungura neza
akimara kwihanagura afata inzira avuga ati n'ubundi byanjye ndabikoze, ati noneho ndabizi neza ko nta kintu waza unambaza. Arangije yahise yihuta cyane yirukanka asiga wa wundi aryamye aho ngaho, ahita ajya mu rugo gufatira urushinge muri ubwo buryo. Mbega umugabo mana isi n'ijuru, yafashe urushinge arushyiramo umuti mwinshi cyane, arangije aravuga ati reka nzi noneho mbikwereke niko nta mikino mfitanye nawe nze mpite nkurangiza. Umudamu yamutambutseho arangije amuza inyuma gake gake na rwa rushinge, mana nyagasani. Arangije yaraje disi arazamura urushinge yitonze ahita arumujomba mu rutugu. Umudamu agihindukira aravuga ati bigenze bite shere, ati ni igiki unjombye na gacyo unjombye. Aramubwira ati mana yanjye barakwereka aho yarakiryamye. Akomeza gusaba ubufasha atakamba avuga ati mana yanjye hagize umuntu uza akamfasha, hagize umuntu nabara akamfasha. Yo yatangiye kweguka gake gake. Umudamu nawe kubera ko ari bamaze kumutera urushinge rumusinziriza, mana nyagasani yari yabuze ubwenge bwibutsa. Uyu nguyu nawe yatangiye kuzunga isereri, atangira kuzunga isereri avuga ati mana yanjye hagize umuntu umfasha, ariko akanguka nyagasani amazi yamaze kurenga inkombe. Barakwika umudamu yatangiye kuzungera kubera ko bamuteye urushinge, arangije ahita agwa igihumure. Mana yanjye yahise agwa igihumure, arangije aramufata amwicaza mu modoka yitonze kubera ko yari yamaze gusinzira. Arangije aravuga ati n'ubundi mipango yanjye nuko nguko n'ubundi nayipanze. Barakwereka wa mudamu wundi yaraje wa mukozi wabo, arangije ahise akinga imodoka. Umukozi wabo araza bwangu nawe yihutsa agira ngo arebe uko ibintu bimeze. Barakwereka yahise aza, akimara kuza ahita afata imodoka muri butu ahita ajyamo abakurikira agenda arebe ese amujyanye hehe. Ndagira ngo witegereze neza ku bantu bari igice cya mbere, aha hantu muraza kuhabona. Barakwereka yarangije yicaye mu modoka aravuga ati mana yanjye, ati reka nzi imipango yanjye nyikore. Arangije areba muri televiseri abona yasinziriye. Barakwereka aramujyanye. Wibuke neza dutangira filime yacu twatangiye umugabo ari gukurura iyi sanduka, mana nyagasani. Wibuke neza ko kubatangiye igice cya mbere aha hantu mwarahabonye. Barakwereka wa mukobwa yaraje, arangije akomeza kurira cyane, akomeza gutaka ati ntabwo ibyo bintu wabikora, ati ndakwinginze ihangane. Yo barakwereka disi wa mukobwa ari muri butu akomeza gukurikirana wa mugabo. Aha hantu ku bantu twatangira igice cya mbere mwabibonye uburyo arimo ashinguramo uyu mukobwa. Yakomeje gukurura isanduka, akomeza kuyikurura yitonze, ariko mu by'ukuri ntabwo twari tuzi ngo isanduka ayijyanye hehe. Wibuke neza ko aha niho twatangira filime yacu, niho twatangira igice cya mbere. Arimo abwira umudamu ati n'ubundi ngiye kubigukora, ngiye kugushingura uko byamera kose. Aha ni handi yafashe ya sanduka arayipfundikira umudamu we yari arimo. Akimara kuyipfundikira arangije ajya hejuru araseka cyane arishima. Arangije abwira uwo ufite imashini ya pokere ngo natangira musuke itaka. Mana nyagasani kubare igice cya mbere aha hantu mwarahabonye. Yakomeje gushyiraho itaka ryinshi cyane, kandi wibuke neza ko uyu mudamu yari ari muri iyi sanduka, mana nyagasani. Ariko uyu mugabo ni umuntu mubi cyane. Kubare igice cya mbere tugitangira aba hantu mwarahabonye, mana nyagasani. Yakomeje kumusukaho itaka, ariko mu by'ukuri wa mukobwa yari ari bugufi. Umugabo icyo kigaragara cyo nuko yamaze kubikora yarangiza akagenda. Wa mukozi yaraje, ikigaragara cyane naho tutabonye mu gice cya mbere niho twasoreje. Arangije yaraje disi mukura muri ya sanduka kubera ko yamukurikiye. Twari turimo twibaza mu gice cya mbere ngo si umwana w'umukobwa cyangwa uyu mudamu yaba yaravuyemo hariya mu isanduka gute. Yariko disi yatabawe n'uyu mukozi, arangije yamukuyemo. Disi yaranakuriwe ashaka no kubyara, arangije aravuga ati n'ubundi ngwino tuvemo aha ngaha tugende. Mana nyagasani, wibuke neza ko disi uyu mukobwa w'umukozi niwe watabaye no mudamu amukura muri ya sanduka. Umugabo yari amaze kugenda. Wibuke neza ko uyu mudamu uyu mukozi yari yabakurikiranye. Barakwereka umujyi batweretse, ikigaragara cyo umugabo yaraje, arangije yifatira icyo kunywa, arangije yigira kuri mashini. Muri ako ka mwanya abashinzwe umutekano bahise bahagera. Ikigaragara cyo no kuri ya mukozi yagiye gutanga raporo akajya kurega uyu mugabo ko ashaka guhemuka, kandi yahemukiye umuntu w'umudamu, yahemukiye umudamu akamushyingura ari muzima. Iki ni ikintu wahanirwa, kandi mu by'ukuri tujye tubasha no kuba twabona isomo tubone no kwiga. Bahise bamwereka urwandiko rumurega ko yamaze gukora ibintu bitemewe, yakoze amakosa, akaba yabashije gushyingura umudamu wari unatwite. Muri ako ka mwanya bahise banahagera. Bakimara kuhagera batangira kumubwira ati n'ubundi ukwiye guhanwa. Wa mukozi niko yakomeje kumubwira ati ukwiye guhanwa kubera ko ibyo wakoze ni indengakamere kandi birababaje, nta bintu wakoze wari kubabarirwa. Barakwereka abashinzwe umutekano. Muri ako ka mwanya bahise bamwegera baramufata. Wibuke neza ko yari yarakoze ibintu bitari byiza. Baramufata akomeza kwitotomba, aravuga ati n'ubundi uko byamera kose nubwo nafungwa ni wowe unanze. Ariko mu by'ukuri uyu mugabo
nanjye ndumuhana namutanga kubera ko ntabwo yakoze ibintu byiza, kubera ko nta kintu cyiza yakoze, ahubwo yari umuntu mubi cyane. Ibyo yapangaga byose kwari uguhemuka, kandi muri iyi si urabaye ubayeho uhemutse cyangwa uhemuka nta kintu byazakumarira. Barakwereka disi yakomeje kumusobanurira, hanyuma abashinzwe umutekano bakomeza kumutunganya, baravuga ati n'ubundi uko byamera kose uragenda uhanwe, kubera ko nta keza kawe, nta kintu cyiza wakoze, ahubwo washaka kwica umuntu ndetse no kumuhohotera kandi bidakwiye mu by'ukuri. Nyabuna rero niba nawe ujya utekereza gukora ibintu bitari byiza cyangwa se bitemewe, nyabuneka jya ubyirinda kubera ko ntabwo ari byiza. Umugabo baramutsambikanye, arangije umukozi aguma ngaho n'uwo mukobwa akomeza kumwishimira, amubwira ati ihangane uzamera neza kandi nzakomeza kukwitaho, nagiye ngufasha hirya no hino, nahangaha ntabwo kugufasha bizananira. Yo barishimye disi batangira guseka, ati mureke bamujyane bajye kumwitaho, ndabizi neza ko nawe tuzasigarana kandi uzabyara umwana binagende neza. Yo uko byarangiye umugabo bamutsambikanye, abandi nabo birangira bafashe inzira barigendera bigira mu rugo. Ntuzacikwe na gasone ku butaha, ndabakunda cyane, ciao ciao.